Iyi hoteli nayo kuba bakiriye ibirori nabyo amabwiriza ya njyanama y'umujyi wa Kigali ateganya ibihano byo gufunga hagati y'ukwezi kumwe n'amezi atatu ndetse no gucibwa amande yageze ku 150,000 ubu nabo turaza kubibaca. Ni mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri biterana umunsi kundi biteganya ko ubukwe bugomba kwitabirwa n'abantu 20 ariko nabo nyuma yuko ubukwe bubaye ntihabeho ibirori byo kwiyakira. Ibi bitandukanye n'uko yabereye mu karere ka Gasabo kuri Hotel Prenta aho abasaga 60 birimo abakwe bakuru abasangwa ndetse n'abageni batawe muri yombi na polisi bakekwaho kurenga ku mabwiriza y'icyorezo cya COVID-19. Umwari Pauline umuyobozi w'inshingwabikorwa w'aka karere ka Gasabo usobanura itabwa muri yombi ry'aba bageni n'abakwe bakuru n'abasangwa akanavuga ko iyi hoteli igiye gucibwa amande ikanafungwa mu buryo bwemewe n'amategeko. Umugeni yitwa Nyirakanya na Esperance, umugabo akitwa Shyaka Prince. Kubona amakuru tuyahawe n'abaturage babimenye ko hano harimo ubukwe bakoze ibirori araduhamagara dukorana na polisi nkuko dusanzwe dukorana duhurira hano kuko dusanga abageni barimo cyane. Iyi hoteli ya Roprenta kuba yari yakiriye aba bageni ni ikosa rikomeye kuko amabwiriza aranditse neza ko nta birori nyuma y'ubukwe byemewe kandi ko niyo bakiriye abaturage mu birori cyangwa se abaje gukora inama batagomba kurenza abantu 20 iyo barenze bipimisha. Mwabibonye ko harimo abantu 60. Ubutumwa dutanga ku mahoteli nuko bagomba kubahiriza amabwiriza, ariko ikindi kandi n'aba baturage bacu barenze ku mabwiriza bakaza gukora ibirori nyuma y'ubukwe nabo turabahana kuko itegeko ntiribemera. Abageni rero ku mabwiriza ya COVID abantu bose dusanze bavyoye amabwiriza ya COVID tubajyana kuri stade bakaharara tukanabaganiriza kuko bamaze iminsi babibwirwa ko rwose ibintu bishobora gutangira ari ibirori kandi bikaza gusoreza stade kandi ntago ari byo. Ubu kubwo n'abageni bose bagiye kurara stade turabaraza stade kuko kuba batekereje kuza gukora ibirori bakaza mwabibonye noneho no gukuramo agatimba akagahisha namwe murakabonye kandi babizi neza ko atari byo. Ubu nabo tugiye kubajyana stade tubaganirize tubereke ko sabakoze. Iyi hoteli nayo kuba bakiriye ibirori nabyo amabwiriza ya njyanama y'umujyi wa Kigali ateganya ibihano byo gufunga hagati y'ukwezi kumwe n'amezi atatu ndetse no gucibwa amande yageze ku 150,000 ubu nabo turaza kubibaca. Bamwe mu bari bitabiriye ibi birori bahakana ko atari ubukwe. Ni abantu baje gusangira muri hoteli nk'ibisanzwe. Polisi yahageze tubwira ko abantu ari benshi yuje rero muri hoteli kwati twe tugomba tugaburira abantu umubare runaka mukawuzana ndumva nta kosa rero ririmo. Hoteli kwishyura amabwiriza twebwe twaje nk'abo abantu yadusabye ko tugomba kuzana ndumva nta bindi. Yes. Bahakanye ko batari bari mu bukwe nyuma y'uko bafashe umushoferi bakamuha agatimba k'umugeni akagasohokana ndetse akagashyira mu modoka agahita ataha. Polisi yamara kumenya ko agatimba kamaze kuburirwa irengero bagahamagara bwangu umushoferi wari utwaye aba bageni akagarukana kagatimba. Aho nawe akihagera yagize ati: amazina nitwa Rusangiza Ale, ndi umuyobozi wa kampani yari yakodeshejwe imodoka zatwaye abageni. Ku bukwe bwagenze rero mu gitondo saa yine twagiye igikondo dufata umusore tujyana gufata umugeni Kibagabaga. Umugeni yasohotse yambaye agatimba n'abamwambariye n'abasore bamwambariye bose, hanyuma dusubira igikondo aho bakoreye urusengero. Tuvuye mu rusengero tujya irebera ahitwa kuri Heaven Garden, niho bifotoreje. Bamaze kwifotoza bahindura imyenda tuza hano baje gufungura. Ahangaha rero niho polisi yaje ibasanga. Icyo nagukosora mu byo uvuze ntabwo ugene natashye ubukwe, ahubwo nari nakodeshejwe imodoka zakoze ubukwe. Yego. Hanyuma ikindi mbajije ngo kuki nari ngatahanye, igihe cyageze mbaza abayobozi nimba ashobora kwitahira kuko jyewe natekereza ko kafiyu igiye kugera kandi ntari muri timu y'abafashwe barenze ku mabwiriza. Hanyuma afande Kabera ambwira ko nakwitahira, ariko mbanje kubwira banjye bankodesheje amamodoka y'ubukwe. Hanyuma mu kubabwira nabazaniye ibintu byabo bya biri mu modoka ngo mbibashyikirize, hanyuma bambwira yuko shobora kubirekera mu modoka yanjye
bakazabifata mu rugo kuko nubundi umwe muri bo turaziranye ni muri urwo rwego nabitahanye kandi ngira ngo wabonye ko natashye mbifashe mu ntoki nkuta bihishe cyangwa nkaho hari ikindi kibyishimo kumugeni yakagombye kuba kiyambaye agatimba aho ngaso ari si muri resebusiyo impamvu yo kwikuramo aka gatimba yarari muri resebusiyo akavuga ati gatahane urabona icyari kigamijwe ari ikintu kugira ngo baye by'ubura ariko polisi hageze katari bari mu bukwe impamvu umugeni yakubwiye ati tahana agatimba wowe urabyumva byaba byatewe n'iki impamvu wa nibo wayibaza ariko nkuko nabigusobanuriye tuvuye muri resebusiyo muri kwifotoza bifotoreje ikwirebero muri Heaven Garden bahise bahindura imyenda baravuga ngo tugende kuri hano kuri operator bajye gufungura bajye kwiyakira rero niho agatimba bagasigiye mu modoka yari yabatwaye nkuko nakubwiye imodoka yanjye hanyuma nkuko narindi gusobanuriye ngiye gutaha nagomba kubahereza ibintu byabo abonye ko ari agatimba na amasakoshi abiri na amatelefone bari basiye mu modoka amatelefone barasigarana ariko amasakoshi imwe ndayifite nayibereka indi ni ngiyi ndetse ni harimo n'iyindi dore ngiyi sinzi nimba muri kuyibona na kano kantu bya basambwira ko nabitahana mu modoka yanjye nta probleme igihe icyo ari cyo cyose bazabifata mu rugo ndi kumva rero kuri ibyo ngibyo ibyo bisobanuro byaba bihagije nta ikirenze cyo ni bo mwabibaza namwe murakoze ariko wabisohokanye muri sare yari irimo kureberamo resebusi nibyo nari ndi kugusobanurira nari mbibazaniye kugira ngo nta bambwira bati nta ushobora kubitaha nta kibazo tukazabifata nyuma kandi umwe muri bo nakubwiye ko dusanzwe tuziranye witwa confiance umugabo yitwa n'umugore yitwa nde abari bakoze ubukura uwo tuziranye oya ntabwo ntago tuziranye ko umukobwa umuryango ntabwo abamuga mu Rwanda ariko witwa confiance niwe twabakoze in contact dusanzwe dukorana mu buzima bwa buri munsi umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko batazigera bihanganira na rimwe abarenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 bakayica nkana mu gihe hashize igihe kingana n'umwaka usaga bakangurira buri muntu wese kubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 nka kimwe mu bizaca burundu cyangwa se bikarandura iki cyorezo mu buryo bwihuse nubwo usanga bamwe basa nkaho batereye agati mu ryinyo ubukwe buremewe nk'uko bivuga kandi biri no mu byemezo n'amabwiriza yasohotse ariko ubukwe bwemewe umubare w'abantu ntarengwa ugomba kujyamo n'abantu 20 abantu rero ni 60 bikubye inshuro 3 kuba rero amabwiriza n'ibyemezo bivuga yuko ubukwe bw'umubare w'abantu 20 mwe mukikubira 3 ntabwo byemewe n'icyo rero bari bubazwe hano nk'uko mubibona ariko nk'uko mwabibonye cyangwa mwabikurikiye biragaragara ko abantu bakomeje kurenga ku mabwiriza cyane cyane bakora ibirori kwa kabiri kimwe gishe twavuze yuko bigaragara ko abantu bakurikiye imyitwarire yabo cyane cyane abakora ubukwe yuko bizarangira bakora ubukwe mu bihano birimo kugenda rero bigaragara bisa n'aho batabyumvise akaba ariyo mpamvu rero bano bantu bafashwe hano barenze ku mabwiriza bari muri resebusiyo mwabibonye ibyangombwa byose mwabonye ubutimba mwabonye ibyo kurya mwabonye uko banywaga mwabonye uko bicaye ni icyo ngicyo ubu barimo kubazwa icya kabiri turagira ngo tubwire abantu bashinzwe kwakira aba bantu bakora ubukwe hirya no hino mu gihugu hatandukanye nabo ubwa mbere ari bo bubahiriza amabwiriza bumve yuko nabo baha serivisi bagomba kwibahiriza ariko ikintu kigaragara cyahindutse umuco wo kubeshya ko wibeshye ntabwo ari cyo na gato nta n'uwo kiri bufashe ubukwe ntabwo umuntu abyuka ngo abukore mu gitondo urabutegura ukavuga igihe buzabera ukagira abatumirwa ukabyemeranya n'aho uzabukorera ukavuga umubare w'abantu bazakira hagashaka ibiribwa hagashaka ibinyobwa ubura abantu kuba bavuga yuko nkuko twagiye tubibona ko bibeshya ni ikibazo gikomeye cyane ntabwo dushobora kubyemera ubu umugeni n'umukwe n'abasangwa bose bajyanywe stade bari hano n'ubu barategereje nk'uko ubibona bari hano reka turangize ibyangombwa turi kumwe n'ubuyobozi bw'akarere nabo burahari de arahari hanyuma ibyemezo bifatwa bijyanye n'amabwiriza bijyanye n'amategeko ibihano bifatwa nta kundi bigomba kugenda kubera ko abantu barigishijwe umwaka urashize urenga
bigisha kwirinda kino cyorezo twagize mu bihe bikomeye bindi byazaguma mu rugo ariko nta kuntu hakwemererwa ko akora ubukwe bw'abantu 20 utinyenda ko ubukwe bw'abantu 50 cyangwa 80 ntabwo byemewe bakwiye kumva ko kizira kikazirizwa kurenga ku mabwiriza abageni bati twe twari twaje kwiyakira ntago ari ubukwe dufite nyuma yuko bari bafasha agatimba bakagahisha bahaga mu shoferi ngakajyane nka kimwe mu byo gusibanganya ibimenyetso ibi byo bishatse gutanga ubuhe butumwa guharakuza nicyo navugaga yuko abantu babeshya ubwo bagereza kubeshya mu byukuri ariko bagatahurwa ubwo se yarazi yuko ari buvuge ngo baje kwiyakira gusa ibimenyetso ntibigaragara turabizi neza yuko abantu bagereza kutubeshya kabone niyo wabuhari inshingano zacu ni ugutahura ko batubeshya kandi ngira ngo turabigaragaje nta rwitwazo rero bafite na rumwe nibwo bwa mbere mu mateka y'u Rwanda abageni basoreje umunezero wabo muri stade bitewe no kurenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 mugiye mu busanzwe habatangiye amasaha y'ibyishimo ibizwi nk'ukwezi kwa buki nibyo umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera ahera asaba buri muntu wese kutibirara ngabe yarenga ku mabwiriza bw'iki cyorezo cya COVID-19 BTN TV muri hoteli Le Printemps mu karere ka Gasabo ahatawe muri yombi abageni barenze ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.